Ikaze kuri Rafiki podcast, ndizera ko mukomeje kugira ibihe byiza kandi ko umunsi ukomeje kubagendekera neza cyane. Podcast yacu muri aka kanya ndagira ngo tuyihere mu Budage. Mu Budage murabizi ejo habaye amatora, akaba ari amatora yahinduye byinshi kuko Olaf Scholz umwaka wa Zelensky ntaho yari kuwucikira. Ntaho yari kuwucikira ku munsi w'ejo niwe wari utahiwe, ishyaka ryiwe rero rikaba ryarakubitiwe ahareba inzega. Amatora uko yagenze ejo mu Budage, amashyaka y'abakonservateri ariyo CDU ndetse na CSU yishyize hamwe, aya mashyaka yatsinze amatora atsinda ku majwi ya 29%. Akurikirwa n'iryo bita Alternative for Germany, iyi ni right wing party ya Alice twaganiriyeho cyane, n'irya shyaka bavuga ko ari iry'amahame akomeye. Iri shyaka rero kuva nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose bwa mbere ryaje ku mwanya wa kabiri mu matora ahangaha mu Budage, rifite amajwi 19.5%. Hanyuma uwitwa Olaf Scholz rwose wakubitiwe ahareba inzega, ishyaka ryiwe bita ngo ni Social Democrat, iri shyaka ryabonye amajwi 16%. Ibi ni ibigaragaza ko na Olaf Scholz mu gihe kiri imbere agomba gutsindwa amatora agatanga ubutegetsi. Ugomba kumusimbura rero nawe nabonye ari umuntu wumva ibintu kimwe nawe ku bijyanye n'intambara ya Ukraine, bitandukanye na Alice wari wavuze ko natsinda cyangwa se ishyaka rye niritsinda bazahita bafungura inkombo za Nord Stream, ariko ni ibintu tuzakomeza kureba nibigera igihe cyo gutora chancelier w'Ubudage, usibye ko bigaragara ko abangaba b'abakonservateri aribo bagomba gutsinda aya matora. Hanyuma ikindi ni umuvandimwe wambaje ikibazo ku buzima bwa Papa. Mbere yo kwinjira rero muri Ukraine, reka mpere ku kibazo cy'umuvandimwe wambajije ku buzima bwa Papa. Ubuzima bwa Papa mu by'ukuri ntago bumeze neza, kuko Papa ashobora kuba arwaye indwara idakira nk'uko abarimo kumuvura barimo kubitangaza. Mu minsi ya mbere yari yavuze ko ashobora no kwegura kugira ngo imirimo ya kiliziya ikomeze, ariko ntabwo yaje kwegurwa. Abajyanama be bamubwiye ko yakomeza akaguma ari Papa kugeza atashye, ariko mu by'ukuri niba hari abakatolike mukurikira iyi podcast, musengere umushumba wa kiliziya kubera ko birakomeye cyane. Hanyuma tugere kuri Zelensky ukomeje guhura n'ibibazo, ukomeje guhangana n'abamurenze. Zelensky aravuga ko yiteguye kwegura, ariko igihe cyose Ukraine yakwakirwa muri NATO ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigahagarika Uburusiya. Ibi bintu rero Zelensky arimo gusaba mu by'ukuri ntabwo bishoboka. Ni ukumvikanisha ko adakeneye ubutegetsi, icyo akeneye ari ukurwanira abanya-Ukraine, ariko mu by'ukuri nimubyumva murasanga ari uguhagarika Abarusiya ntibishoboka, kuko nta wabahagarika, nta n'ufite izo mbaraga. Hanyuma ikindi no kwakira Ukraine muri NATO ntabwo bishoboka, kuko kwakira Ukraine muri NATO ni NATO kwinjira mu ntambara direct n'Uburusiya. Twarabibonye twese ko NATO yacitse amazi. NATO uyu munsi ntago yarwana n'Uburusiya. NATO igomba gusubira inyuma, ikagenda igakora riyog, ikitekereza, ikongera ikiyorganiza niba ishaka kuzarwana n'Uburusiya cyangwa n'Ubuhinde, ikazagaruka ifite akabaraga, kuko iyi ntambara ya Ukraine byagaragaye ko NATO itayishobora. Ari nayo mpamvu NATO barimo kwigira hamwe ibiri kubera muri iyi ntambara, tekinike zose ziri gukoreshwa muri iyi ntambara, kuko ntago babyumva uburyo bahaye Ukraine intwaro zihenze. Izi ntwaro zikaba zirimo gusenywa n'intwaro zoroheje z'Abarusiya, intwaro zihendutse z'Abarusiya. NATO rero irimo kureba uburyo yahindura iki kintu, kuva ku ntwaro zihenze bakajya ku ntwaro zihendutse zishobora kuba zakora akazi. Kuko ntago biba byumvikana ukuntu Lancet y'ibihumbi 20 by'amadolari izi kamenagura igifaru kirenze miliyoni y'amadolari. Urumva igihombo uba uhuye nacyo. Abarusiya bohereje FAB, bohereje CAB, uhagurukije Patriot. FAB iri mu bihumbi 30, iri mu bihumbi 40, wowe uhagurukije Patriot ya miliyoni hejuru. Urumva igihombo kiba kirimo. Ibi byose ni update NATO ikeneye gukora, ikiga uburyo bwo gukoresha yego ibihenze, ariko bifite agaciro n'umumaro, umumaro ungana n'agaciro kabyo. Apana kumva gusa ngo ikintu kirahenze kubera ko gihenze. Uguhenda kwako kungane n'umumaro gifite mu mirongo y'urugamba. Nicyo kintu NATO barimo kwigaho, kuko intambara ya Ukraine yababereye isomo. Rero ibi ngibi byose birumvikanisha ko NATO uyu munsi ntago yiteguye kwakira Ukraine, kubera ko ntago yiteguye kwisukira Uburusiya. Ntago yiteguye kwisukira Uburusiya. Indi update iri ahangaha nuko Zelensky avuga yuko atazishyura miliyari 500 Donald Trump avuga, kubera ko izi miliyari 500 Ukraine ntago yigeze zibona. Amafaranga Ukraine yabonye nta nubwo agera kuri miliyari 100. Narababwiye mu kiganiro cy'ejo,
abanya-Ukraine barimo kwemera miliyari 90 bakemera ko arizo bashobora kuzishyura Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko hano Zelensky aravuga ati gusinya iyi kontra y'abanyamerika ni ugutanga generasiyo 3 zirenga z'abanya-Ukraine zikazavunikira abanyamerika, kandi mu by'ukuri ibyo twahawe, ibi nabyo yabivuze, ibyo twahawe byinshi twarabihawe nk'inkunga, sinzi uburyo umuntu yaza kutwishyuza ibyo twahawe. Ni ukuvuga ngo hatangiye kuzamuka ikintu gisa no gukozanyaho hagati ya Zelensky na Donald Trump, ariko imvugo z'abanyamerika kuva ku munsi w'ejo ziremeza ko Ukraine igomba gusinya aya masezerano. Ikirimo kugaragara ku ruhande rw'abanya-Ukraine ni uko indani muri Ukraine ni nk'aho bamaze gufata icyemezo cyo kudasinya aya masezerano. Buro barimo gushakisha imbaraga ziri buze kubagumishaho nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zimenye ko bananiranywe, kuko ibintu birahita bibakomera. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirahita zibajugunya, Elon Musk ashobora guhita afunga Starlink, mbese hashobora kuza kubaho ibintu byo guhima Ukraine, atari ukuyirekura gusa nk'uko nabivuze nijoro, ahubwo bakayihima banayihonda. Nicyo kintu giteye ubwoba kuri aya masezerano, kuko kiraza kubabaza abanyamerika bakora ibintu biza kubabaza Ukraine. Niko njye ndimo kubibona. Zelensky ari mu bibazo bikomeye cyane. Hanyuma Erdogan yahamagaye Emmanuel Macron aramubwira ati ariko Donald Trump ko arimo kuturya ikibuga, ubundi twebwe duteguye ibyacu byagenda gute? Ati njye niteguye kwakira ibiganiro muri Turkiya birimo impande zose, mureke kujya gusaba abanyamerika ngo rwose mwaduhaye umwanya mu biganiro, oya, mutegura ibiganiro biri fair. Iki ngiki ntabwo abanyaburayi bagishobora, ibiganiro biri fair. Iryo jambo ni ijambo rituma Emmanuel Macron asubira inyuma kuri iki kintu, kuko Erdogan we yababwiraga ati mfite ikibuga, niteguye kwakira ibiganiro birimo impande zose, Uburusiya, Ukraine, Uburayi, duhurire hamwe tuganire. Ariko ndabizi kubera rusofobia iri mu banyaburayi, ikintu kiri fair ntabwo bagishobora kigendanye n'Uburusiya. Hanyuma Olaf Scholz yamaze kwemera ko yatsinzwe kandi ko Ubudage bushobora kuzayoborwa n'uwo bita Friedrich Merz. Zelensky avuga ku mafaranga y'Abarusiya yafatiriwe hirya no hino, yibukije abanyaburayi ko aya mafaranga ari ay'abanya-Ukraine. Yababwiye ati amafaranga, imitungo y'Abarusiya yafatiwe mu Burayi n'ahandi hose, ayo mafaranga ni ayacu, ntabwo ari ay'undi muntu uwo ari we wese, ni ayacu. Zelensky rero narabibabwiye, igihe cyose iyo mvuze kuri aya mafaranga, Zelensky yayavuzeho ayavugaho nk'amafaranga Abarusiya bagiye kubika mu Bufaransa gusa, bagiye kubika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusa, cyangwa se nk'imitungo bafite mu Budage gusa, akumva ko ibyo bihugu byo nta mutungo bifite mu Burusiya. Kandi murabizi ko uyu mutungo ufatirwa Abarusiya no bafatira uw'abanyaburayi. Abanyaburayi rero ntabwo bazemera guhomba kubera Ukraine, ntabwo bazemera ko imitungo yabo ifatirwa, kuko bafatiye iy'Uburusiya bakayiha Ukraine, kuko bafatiye iy'Uburusiya bakayiha Ukraine bo ntibagire icyo bakuramo, Uburusiya ku rundi ruhande rwo ntibuzahomba kuko buzagumana imitungo y'abanyaburayi. Aya mafaranga cyangwa se iyi mitungo iri kuvugwaho byinshi, kuko ejo hari ibihuha, ndabyita ibihuha kubera ko ni ibintu bitaraba confirme, ni ibihuha bivuga yuko Abarusiya bateganya kurekera Ukraine iyi mitungo yafatiriwe mu Burayi ifite agaciro ka miliyari 300. Uburusiya bukaba burimo gutanga ngo kondisiyo yuko izi miliyari 300 zakoreshwa mu kubaka Ukraine, harimo n'ibice byigaruriwe n'Abarusiya. Nuvuga ngo niba ari miliyari 350, Abarusiya byibura barashakaho miliyari 100 zo kugira ngo basane Donbas, Kherson, Zaporizhia, ibice byose byasenyutse muri iyi ntambara byahoze biri kuri Ukraine. Ibyo ni ibihuha, ntabwo iyo nkuru iraba confirm. Abantu bakaba bavuga ko ariyo concession cyangwa se aricyo kintu Abarusiya bashobora kwigomwa muri ibi biganiro, nicyo kintu Abarusiya bashobora kwigomwa baha Ukraine, bakayirekereza miliyari, ariko nanone zigakoreshwa no mu bice byagiye ku Burusiya. Hanyuma dukomereze kuwungirije Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, ubwo ni uwungirije Lavrov, uyu nguyu bamwita Ryabkov. Uyu nguyu yavuze ati aho ibintu bigeze uyu munsi dufitiye icyizere Abanyamerika twamaze kubabwira yuko iyi ntambara ikintu kimwe gishobora gutuma ihagarara, ni ukuyisoza bihereye mu mizi yayo. Ati iki kintu Abanyamerika barakizi neza, ko intambara itazigera ihagarara by'agahenge bya ceasefire, oya, intambara izahagarara tumaze kuyirandura no mu mizi yayo. Abashinwa nabo basabye ko iyi ntambara yahagarara ihagaze burundu, ko bagomba kurandura roots z'iyi ntambara.
Iki ni ikintu gikomeye nagira ngo mwumve icyo gisobanuye. Ruti y'iyi ntambara cyangwa se inkomoko y'iyi ntambara bagomba kurandura ni iyihe? Ni icyifuzo cya Ukraine cyo kujya muri NATO kijyana n'icyifuzo cya NATO cyo kwakira Ukraine no gukomeza kubangamira Uburusiya. Icyo ni ikintu kigomba guhanagurika mu mitwe y'abanyaburayi no mu mitwe y'abanya-Ukraine bakumva ko icyo kintu kitazongera no kuganirwaho. Icyo ni number one. Icya kabiri, ubu ntabwo bikiri NATO gusa. Ukraine ntabwo ishobora kujya muri alliance iyo ari yo yose ya gisirikare n'ibindi bihugu. Icya gatatu, igisirikare cya Ukraine kigomba kugabanyirizwa ubushobozi. Narababwiye nti hari intwaro Ukraine ifite uyu munsi igomba kwamburwa zikavanwa muri Ukraine kuko zizaba zibangamiye umutekano w'Abarusiya. Igisirikare cya Ukraine kigomba kumanurwa. Umutekano w'abanya-Ukraine bavuga ikirusiya ugomba kubahirizwa n'amateka n'umuco wabo bikubahirizwa. Izo nizo roots z'iyi ntambara. Ibyo nibyo umuntu yakwita inkomoko y'iyi ntambara. So rero kurangiza iyi ntambara uranduye imizi yayo ni ukurandura ibyo byose. Niyo mpamvu babwira ngo Zelensky ari mu bibazo bikomeye cyane. Kurandura ibyo byose bivuze ngo Ukraine igomba gusinya amasezerano asa n'aya Istanbul. Uyu mugabo rero urimo gutsindira amatora mu Budage yavuze ko uyu munsi nta mpamvu yo kohereza abasirikari muri Ukraine kuko icyo ngicyo atari n'ikintu kirimo kuganirwaho muri Union Européenne. Gusa ni umuntu ushyigikiye gukomeza gufasha Ukraine, akaba yanavuze ati bijyanye n'ijambo rya Donald Trump yavuze mu cyumweru gishize n'iryo J.D. Vance yavugiye ahangaha mu Budage, biragaragara ko abanyamerika umutekano w'Uburayi utakibashishikaje. Ati abanyaburayi tugomba kwicara hamwe tukareba uburyo twakubaka umutekano wacu bwite. Hanyuma ibihugu bya EU, ibihugu bya Union Européenne ku itariki 6 z'ukwa gatatu bigomba guterana bikarebera hamwe uburyo byakusanya udufaranga two guha Ukraine. Ibintu bigeze muri Ukraine, ariko mbere yo kwinjiraho ibintu bigeze, ngewe nafashe umwanya wanjye nsubira inyuma ndeba ibimaze iminsi bivugwa kuri iyi ntambara ya Ukraine, ibimaze iminsi bikorwa kuri iyi ntambara ya Ukraine, ibimaze iminsi bivugwa n'abanyaburayi, ibimaze iminsi bivugwa n'abanya-Ukraine, ibimaze iminsi bivugwa n'abanyamerika. Naje gusanga Zelensky niba ashaka kwitwa intwari y'abanya-Ukraine nk'uko yabyifuje, naje gusanga asigaje intambara imwe ikomeye agomba kurwanira abanya-Ukraine. Intambara imwe ikomeye ku buryo ashobora no kuyigwamo ariko akayirwanira abanya-Ukraine. Icyo gihe abanya-Ukraine hari ubundi buryo bazajya bamwibukamo. Uyu munsi mu kanya ibinyamakuru bije kwemeza ibyo Donald Trump yifuza muri Ukraine, ibiri muri kontra Donald Trump yifuza ko Zelensky asinya. Donald Trump arifuza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihabwa uburenganzira ku biva mu butaka bwa Ukraine igihe cyose gisigaye cya Ukraine. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikajya zifata 50% y'ibivuye mu butaka bwa Ukraine. Ubwo mwumve amabuye y'agaciro, mwumve peteroli, mwumve gazi. Ibizavumburwa na nyuma yaho byose abanyamerika bazaba babifiteho ubwo burenganzira bungana na 50%. Ntabwo ari ukuvuga ngo abanyamerika bazacukura nibageza kuri za miliyari 500 Donald Trump ari kuvuga ngo barekeraho. Oya, bazacukura ubuzima bwabo bwose. Ibi rero niyo mpamvu Zelensky yabibonye bwa mbere akanga kubisinya. Baza kumuhatira kubisinya bwa kabiri ahura nabo mu Budage, nabwo yanga kubisinya. Uyu munsi aho ibintu bigeze, yari arimo kwitotombera ko abanyamerika barimo kumugambanira, ashaka ko n'abanyaburayi bamuvugira. None abanyaburayi bamubwiye bati nyaboneka cisha make. Ubu batangiye kumusaba gusinya iyi kontra. Abanyaburayi batangiye gusaba Zelensky gusinya iyi kontra kuko nta bundi buryo bwo gusohoka muri iki kibazo. Murumva ko abanyaburayi batinye Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu by'ukuri. Zelensky rero natinyuka icyo abanyaburayi batinye, agahangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, niyo mpamvu nababwiye ngo ni intambara ishobora kumuhitana, ariko mu by'ukuri araba arimo gukosoza amakosa yose yakoze ikintu cyiza. Yashoye Ukraine mu ntambara
uyu munsi Ukraine igeze aho igiye gutakaza ibice byayo bikungahaye ku mabuye y'agaciro yashoboraga kuzayitunga kubera amakosa yose Zelensky yakoze avuga ngo arashaka kwinjira muri neto ntayabonye, none n'abamufashije barashaka gutwara n'amabuye y'agaciro azaba asigaranye ku rundi ruhande. Abanyamerika barabibona ko Zelensky ari kuri pressure, arimo kurwana no gukiza ubuzima bwe ku giti cye, we nabo bafatanyije kuyobora Ukraine. Barimo kubabwira bati nimudasinya aya masezerano turakuraho Starlink, ni ukuvuga ngo ingabo zabo ku mirongo y'urugamba zirahita zirukanswa nabi cyane. Iyo ni menace ya mbere barimo kubaha. Menace ya kabiri barimo kubaha nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirahita zibatera umugongo. Donald Trump ubwe yivugiye ati Zelensky araza kubona serious problems igihe cyose atari businya aya masezerano. Aya masezerano rero sinzi uburyo mwebwe murimo kubyumva, ariko ni ikintu nge mbona Ukraine itagombye gusinya. Ni ikintu mbona Ukraine itagombye gusinya. Yagombye kurwana noneho nibwo igeze mu ntambara ya nyayo. Ubu nibwo igeze mu ntambara ya nyayo, kuko amabuye amwe Abarusiya barayatwaye, andi nayo asigaye 50% nayo birababaje cyane, birababaje cyane. Ariko iri deni ndemeza ko Zelensky arimo abanya-Ukraine, ntabwo agomba gusiga bagurishirije igihugu, ntabwo agomba gusiga bagurishirije igihugu. Hari n'ibinyamakuru bimwe nabonye birimo kuvuga ko Zelensky ashobora kudasinya aya masezerano. Ariko mwumva uburyo ibintu bihinduka n'uburyo umuntu abura byose. Nibyo byandi bajya baca umugani mu Giswahili bavuga ngo ataka yote akosa yote, ushaka byose arabura byose. Ukraine yinjiye mu ntambara n'Uburusiya kugira ngo yinjire muri NATO, yigarurire Crimea, agace gato bari bayikuyeho, none ibuze Donbass yose, kongeraho Kherson na Zaporizhia, ibice bikungahaye kandi bishobora kwiyongera. Ni ukuvuga ngo menace Zelensky ariho muri aka kanya ntabwo ari menace yoroshye nayo. Iyi menace Zelensky ariho ntabwo ari menace yoroshye, kubera ko hari ugutakaza igihugu. Ni ukuvuga ngo kubakuraho Starlink, kubakuraho ari mu mahitamo akomeye cyane Zelensky. Kubakuraho Starlink, kubatera umugongo, ni ukuvuga ngo baraba babagabije Uburusiya. Mwarabibonye ko abanyaburayi badashobora kuba bagira icyo bakora. Abarusiya barigarurira Ukraine, baraza bagera i Kiev. Iyo ni menace ya mbere. Menace ya kabiri, hari ibimenyetso, ibyaha Zelensky yagiye akora muri iyi ntambara, uburyo bakoresheje amafaranga, uburyo banyereje amafaranga, uburyo intwaro z'abanyamerika zacurujwe mu bindi bihugu. Hari maguye, hari mafia nyinshi zabaye ahangaha muri Ukraine. Zelensky agomba gukavaringa abo bazikoranye, agomba kwirinda kurakaza Donald Trump kugira ngo aba bose badashyirwa hanze. Niba Elon Musk avuga ati amafaranga twahaga Ukraine iravuga ko yabonyemo miliyari 75 muri miliyari zigera kuri 200, ati nuko andi yagiye ajya mu mifuka ya ba Biden n'abandi ba Democrate. Mu by'ukuri iki kintu nicyo, kandi Donald Trump ashaka yabona ibimenyetso, ndahamya ko anabifite. Ariyo menace iri barimo guha Zelensky. Baramubwira bati wowe na timu yawe turabashyira hanze, kuko barabivuze. Niba udashoboye kwishyura, niba udashaka kwishyura, kandi uvuga ko ntayo wabonye yose, reka dukore audit, amafaranga yagiye. Mwumva ko Zelensky ari mu mahitamo agoye, ariko mu by'ukuri amahitamo yose yahitamo ni ibibazo bikomeye. Ikintu kimwe kizima yahitamo ni ukurwanira abanya-Ukraine, akanga gusinya aya masezerano. Niba yibuze kugira ubu butwari ntawamenya, ngo bari guhamagara abanyaburayi bose arebe ko byibura bagerageza kumuvugira kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bagira ikintu cyahinduka nko muri iyi kontra. Byonyine abanyaburayi barimo kumubwira bati ceceka, natwe twatinya, ati ceceka, tuza. Ubu bari kumugira inama yo kubisinya. Abanyaburayi bakaniye bakavuga bati tugiye gufasha Ukraine irwana itsinde Uburusiya, tuzayifasha kugeza ku munya-Ukraine wa nyuma. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibateye umugongo, nta nubwo bashobora kuvugira Ukraine na mbere ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, n'imbere ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ngabo abashuti ba Zelensky, Ni ikibazo gikomeye cyane, kuko muri Ukraine ubwabo batangiye kuvuga ko Zelensky ashobora gukorerwa coup d'etat n'ingabo ze. Hari ingabo zitishimiye uburyo arimo gukemura ibibazo, abarimo kubona ashaka kwemera amasezerano y'abanyamerika badashaka ko yemera aya masezerano.
so nagende yegera abo bantu ababwira ati reka abanyamerika duhangane nabo. Cyangwa se n'abatungurane, aratungurana ate se? Ibintu nanjye kuvuga ko nabyo bidashoboka, nanjye kuvuga ngo nawe atungurane yiganire na Vladimir Putin ntibishoboka, byanze bikunze agomba gusinyira Donald Trump, kuko abasaza niba baraganiriye ubwo bamaze kuganira nyine aha Ukraine hazaza bahaziranyeho. N'abanyaburayi barimo kuvuga bati Donald Trump nta plan afite, Zelensky ati Donald Trump nta plan afite, nanjye nayo nabivuze ni Donald Trump nta plan afite, ariko Donald Trump yari afite plan kuko plan yiziranyeho nande na Vladimir Putin. Aba nibo baziranyeho uburyo ibintu bizarangira, kuko njye ndacyari kwibaza niba intambara abarusiya bazemera kuyihagarika ejo cyangwa ejo bundi batarigarurira bino bice byose bashaka kwigarurira. Izi ntara Vladimir Putin yavuze ko abanya-Ukraine bagomba kuvamo mbere y'ibiganiro, ndakibaza icyo babiganiriyeho n'abanyamerika. Ese abarusiya baraguma aho bari? Ese baraza gukomeza imbere? Ntabwo mbizi mu by'ukuri, ni ibintu tugomba gutegereza tukareba. Ariko urebye mu mirongo y'urugamba ubona ko ku mirongo y'urugamba, ku mirongo yose y'abarusiya hariho inyota yo kugera muri iyi migi bidaciye mu mishyikirano, abarusiya bakarwana bakahagera. Nababwiye MiG-29 ejo bahanuye muri Dnipropetrovsk. Abarusiya muri Dnipropetrovsk operasiyo zimeze nabi, abarusiya batangiye kuhagaba ibitero. Muri Zaporizhia ibitero birakomeye cyane, mu kanya nabonaga ripoti ndaje nzibasomere mu kanya. Muri Zaporizhia intambara zirakomeye ziri guturuka muri Velika, zigenda zikurikira uriya muhanda ugenda ujya muri Zaporizhia. Mwabibonye ko Kramatorsk batangiye kugaba ibitero bazamuka. Mu by'ukuri ni ibintu bigoye kubyakira ibintu birimo kumubaho. Yaragerageje kuryoshya Donald Trump, amwita umunyabwenge, avuga ko arusha Biden ubwenge, avuga ko ari umuntu Vladimir Putin atinya, avuga ko gutungurana kwa Donald Trump kuzafasha Ukraine gutsinda Uburusiya. Mu by'ukuri ni umuntu wagiye ataka cyane Donald Trump kugira ngo arebe ko yamushyira ku ruhande rwe, ariko amayeri yose Zelensky yakoze yose yagiye abyara amazi nk'ibisusa. Nta kintu na kimwe yigeze akorera Donald Trump ngo kimushimishe. Ubu benshi barimo kuvuga bati Donald Trump yanga Zelensky. Icyo kintu cyatangiye gukoreshwa mu bitangazamakuru nyuma y'uko Donald Trump avuga ati sina ngombwa ko Zelensky atumirwa mu biganiro kuko nawe nk'abanyaburayi akeneye intambara, kandi twebwe icyo turi kuganira n'Uburusiya ni uguhagarika intambara. Ati rero nasinye cyangwa ahure n'ibibazo biri serious. Nk'uko nabibabwiraga rero, Zelensky nasinye ibi bipapuro arabarangiye burundu, haba mu banya-Ukraine no mu mahanga hose. Natabisinya arabarwanya intambara n'abanyaburayi batinye kumugira inama yo kurwana. Kuri njyewe ndamuha amanota, kuko Emmanuel Macron aramubwira ati nyaboneka ati nanjye nacecetse. Yabaza uwa Pologne ati cisha make. Stama ati rwose tuzagerageza kubwira Donald Trump, ariko ntibashobora kugerageza. Igisigaye ni ukureba niba Zelensky nyine ari buze kuba iyo ntwari turimo kuvuga. Reka dusoze iyi podcast twisekera. Iyi video twarayirebye ku munsi w'ejo, ntitwayiganiraho byinshi kuko hari byinshi byo kuvugaho, cyane cyane ibyo Emmanuel Macron yavugaga muri iyi video. Murabizi twabiganiriyeho, ariko se ni gute Emmanuel Macron acurika ikarita ya Ukraine? Ni kuyihe mpamvu? Ni ukugira ngo yiyegereze kiriya gice cya Ukraine? Ni ukutabimenya? Ni ukubera iki mu by'ukuri? Ejo Emmanuel Macron yagiye erega kuri Twitter afata iyo karita yereka abantu, arababwira ati iyi karita rwose nimureba aho intambara igeze, nyuma y'uko abarusiya barenze ku masezerano ya Minsk. Ibi byose ni ibinyoma murabizi. Ati bashoje intambara barwana imyaka 3 yose. Ati barwanya imyaka 3 yose na Ukraine, dore akantu konyine bafashe. Ibi nababwiye ko ari propaganda igiye kuzamuka, ndakeka bakurikiye za Elysee mwabibonye. Batangiye kuvuga ko Uburusiya bwatsinzwe intambara kubera ko Vladimir Putin yambutse muri Ukraine agiye gufata Ukraine mu byumweru 3. None dore mu myaka 3 dore akantu afite gusa. Bati rero yaratsinzwe. Ariko ntabwo bari guhindukira ngo batubwire bati Ukraine icyo yashakaga ni iki? Icyo yashakaga ni Crimea, icyo yashakaga ni Lugansk, ni Donetsk, kongera kuhisubiza ariko ikagira n'uburenganzira bwo kwinjira muri NATO.
uyu munsi ubwo burenganzira n'inzozi zijyanye n'icyifuzo cyo kujya muri NATO bigomba kurangirana n'iyi mishyikirano igiye kubaho. Aho Ukraine n'Uburayi baratsinzwe. Ku mirongo y'urugamba, impamvu iyi ntambara yagiye gahoro twayiganiriyeho, kandi n'uyu munsi intambara ntirarangira, ntabwo tuzi aho izagarukira. Nuko biri kugaragara uyu munsi kuri iyi ntambara, nuko bavuze ngo intambara ikomeze, uri tayari kuyikomeza aragaragara. Abanyaburayi ntabwo bari tayari kuyikomeza, barashiriwe. Ukraine ntabwo iri tayari gukomeza iyi ntambara. Abanyamerika bo murabona ko role yabo barabona ko yarangiye, bo bamaze kubivamo. Ufite ubushobozi bwo gukomeza iyi ntambara ni Vladimir Putin. Ni nayo mpamvu ku rundi ruhande abanya-Ukraine bagaragaza ubwoba bw'uko Vladimir Putin ashobora kuba arimo kubeshya Donald Trump, kubera ko baravuga bati Vladimir Putin arabibona neza ko igisirikare cya Ukraine cyamaze gusenyuka, arabibona ko neza abaterankunga ba Ukraine barimo gusubiranamo, yabibyaza umusaruro akigarura aho ashaka kwigarura hose muri Ukraine. Kuko ku mirongo y'urugamba ubu ngubu Ukraine iracyashoboye kwihagararaho, yego, ariko se biramara igihe kingana iki? Kubera ko murabyibuka ko hari imizigo yaje Joe Biden yari yarasize atanze, Donald Trump atigeze ahagarika, yageze ku banya-Ukraine. Ibi twarabibonye ko ni ibintu bishobora gukavaringa nk'ukwezi kumwe. Ni ukuvuga ngo mu kwezi kumwe, mu mezi abiri, Ukraine yaba iri gushirirwa n'ibintu ku mirongo y'urugamba, nta hantu ho kubivana bafite, kubera ko ibyinshi byavaga hehe? Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Dukomereze noneho kuri Vladimir Putin. Vladimir Putin hano ndabona yasabye Gazprom y'Abarusiya gutangira gukorana na Elon Musk. Yababwiye ati Elon Musk namara gukura umwanda wose muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, amaze gukirininga ibintu byose, amaze kubona umwanya, muzarebe uburyo mwatangira gukorana nawe mu by'ubushakashatsi. Ibi ni ibintu bigaragaza ko ibibazo by'Abanyamerika n'Abarusiya mu by'ukuri barimo kubishyira inyuma yabo, nubwo bitagenda burundu. Ahangaha hari video ya Hamas uyu munsi yatanze imfungwa imwe y'umunya-Isiraheli. Ni umusore ubona ko rwose yarabanye neza n'abasirikari ba Hamas, kuko yagiye abasoma ku gahanga, ubona ko abishimiye cyane. Ni ibintu byagiye bigaragara ahantu hose Hamas yagiye itanga imfungwa. Wagiye ubona ko izi mfungwa hari uburyo zari zifitiye sempati aba basore ba Hamas. Yaba abagore bagiye bafungurwa, hari nabo bavugaga ngo bashobora kuba barabonyeyo abakunzi, kubera uburyo babonaga babafitiye ikintu kimeze nka santima cyangwa se nk'urukundo, reka mbivuge gutyo. Hanyuma uyu munsi ku mirongo y'urugamba muri Lugansk ingabo z'Uburusiya zigaruriye Novolyubomovka. Ni agace gashya nibwo nkikumva. Aka gace nako muri Lugansk. Nyuma yo kwigarura aka gace, abanya-Ukraine basigaranye 0.5% bya Lugansk. Nyuma yo kwigarurira aka gace, abanya-Ukraine basigaje 0.5% bya Lugansk. Murumva ko Lugansk yose nkaho yagiye, byararangiye.